Kuva mu mujyi wa Kigali wakirwa muri gahunda ya guma mu rugo serivisi zo gutwara abantu mu buryo bwa rusange muri za bisi kwa steri ndetse no kuri moto zarahagaze. Nyamara benshi mu bakozi bo kwa muganga bari basanzwe bifashisha ubwo buryo bajya cyangwa bava ku kazi. Nta bundi buryo busimbura ubwo bahise bahabwa bituma kugera ku mirimo yabo hirya no hino bibabera ihurizo rikomeye. Umunsi guma mu rugo yatangiraga umunsi wa mbere byaratugoye kugera mu kazi kubera transport. Nubwo twari dufite abarwayi bake nabo kubera guma mu rugo, ariko abari basanzwe mu bitaro byagaragayemo ikibazo kugira ngo tubone ubufasha byaragoranye cyane. Igice kimwe cyo guturuka Nyabugogo kugera hano ku kazi, ikigo hari ukuntu kitwaranja kugira ngo tuhagere. Ariko guturuka Ishyoronyi ngera Nyabugogo biragoye. Ni ugushaka n'ubundi abasanzwe basa gukora Nyabugogo bacuruza ibiribwa bafite amadepurasoma tukaba twazana, ariko baramutse batakoze ntabwo nakora. Urugero hari abatuye ku Ruyenzi, abatuye ku Ruyenzi ntabwo ari kubasha kugera Nyabugogo aho iyo modoka yavuze byuzi izagera. Hari abatuye Nyamata na Bugesera ntabwo nabo bari kubasha kugera Gahanga byuze niho hanyuma imodoka iri kugarukira. Nange hano ntuye nkoresha nka 30 minutes kugira ngo ngere aho imodoka imfatira. So kubera no kuzunguruka nk'ejo bundi yari bari bayifashe mu nzira, so bisaba tuba oblige gutegereza. Twageze ku kazi hafi saa tatu. Umuyobozi w'ibitaro bya Kibagabaga Dr. Nkundibiza Samuel avuga ko iki kibazo cyagaragaye cyane cyane mu minsi ibiri ya mbere yaguma mu rugo cyatangiye gushakirwa umuti. Ingorane zari zihari ni uko imodoka zari nkeya bigitangira, kuko byaje bitunguranye, ariko ubushobozi bwagiye buboneka barazongera. Ubu nta kibazo, abakozi bajya kwa muganga neza kandi batanga serivisi ku gihe. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Mpunga Tarsis nawe avuga ko icyo kibazo cyamaze guhabwa umurongo n'inzego bireba. Nka Minisiteri y'Ubuzima twakoranye n'inzego zindi, inzego z'ibanze n'umujyi wa Kigali, bashaka uburyo twabona imodoka zitwara abakozi turazikodesha. Ibitaro bifite imodoka zifasha gutwara abakozi bo muri Kigali, ibitaro n'amavuriro. Ndizera ko biri bukemure ikibazo ku buryo burambye muri iyi minsi ya guma mu rugo. Ikindi ni uko n'abafite imodoka zabo bemerewe kujya ku kazi bakoresheje bafite amabaje berekana, na polisi ishinzwe kubungabunga umutekano no kubahiriza amabwiriza nayo irabisuzuma ikabareka bagatambuka. Ni ku munsi wa gatatu wa gahunda ya guma mu rugo ahangaha mu mujyi wa Kigali, aho serivisi zitandukanye zirimo izo gutwara abantu n'ibintu mu buryo bwa rusange zahagaritswe mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus. Abakora muri serivisi zemewe nk'izo kwa muganga bari muri bamwe bakeneraga serivisi yo kugera ku kazi batwawe n'imodoka cyangwa na moto zitwara abantu mu buryo bwa rusange. Ariko kugera kuri uyu munsi wa gatatu iki kibazo cyatangiye gutorerwa umuti ku bufatanye bw'inzego z'ubuzima, aho nk'ahangaha ku bitaro bya Kibagabaga bahawe imodoka zo mu bwoko bwa kwasiteri zifasha abakozi kugera ku kazi. Ariko se abarwayi bo byifashe bite, ingorane zabo ni izihe? Ingorane zihari ni ukurara ijoro. Nk'ubu niba kugenda ari uguhera saa kumi, navuyeyo saa kumi, nageze hano saa kumi n'ebyiri n'igice. Nta moto zihari, nta modoka, nturi bujye no ku kigo ndabuzima utarembye ngo baguhe ambulance. Ni amaguru. Kandi twebwe biragaragara ko ari hafi gahoro, nk'abantu bazakayangaho. Ni ukugera hano wanarembye no gusubirayo ukaba warembye, ni ibibazo mbese biratugoye. Ikindi kibazo twumva kiri kutugora aho twicaye aha ngaha, turumva wenda bazatwohereza CHK. Ikintu cya mbere, CHK umuntu ntago aba ahazi, ariko iyo ufite nk'amafaranga ugaha umumotari aba ari bukugezeyo. Noneho rero kugira ngo tuzagere CHK, waturutse mu uriya murenge ukazongera ukazataha mu rugo, icyo nacyo turumva ari ikintu kizatugora. Kuri iki kibazo umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Mpunga Tarsis avuga ko ku bufatanye n'inzego z'ibanze mu mujyi wa Kigali hamaze gushyirwaho imodoka zizajya zifasha ababikeneye kujya no kuva kwa muganga, mu gihe n'abafite imodoka zabo bemerewe kuzikoresha kimwe na za moto. Ikibazo cy'abarwayi nacyo kiri mu biduhangayikishije, kuko ntabwo abakozi bajya kwa muganga ntabo bagiye kwakira, ko baba bagiye gutanga ubwo buvuzi ku babukeneye. Ariko kugeza uyu munsi ngira ngo nta muntu n'umwe wa polisi turumva yabujije kujyana umurwayi kwa muganga akoresheje imodoka ye. Wenda aho byabaye badutungira urutoki tukavuga na polisi ikabikemura, kuko nawe arabizi ko abantu bose badashobora kubona imodoka zahita zibatwara muri iyi minsi. Umuntu wese ugiye kwa muganga ufite imodoka ye na moto yamutwara, ntekereza ko ntawamubuza kujya kwa muganga, cyane cyane ko nta n'ahandi yajya n'ibindi bikorwa byinshi birafunze.
Kino turi gukora no kuvuga ngo nibitaro bidufatura kwa nibitaro nabyo birewe byo byafata abaganga bagende bamanuka ku bigondera buzima nibura haraho bashaka ko bakemurira ibibazo byabo hafi yabo batuye batenze kujya kwa muganga ko nizo transfer ni bigondera buzima zibaha benshi uwo byabo bigaragara ko koko umuvuza kene yabona CHK yabona Faisal na Kanombe bitaro by'ikuru ngo niwe abo ngabo ambulance ziri bufashe niza modoka zinitwaza ko zantuze ba nzego z'ibanze zashyizeho zibafasha kugira ngo bagere kwa muganga. Serivisi zo kwivuza ni zimwe mu zingenzi zemere gukomeza gukora muri iki gihe umujyi wa Kigali uri muri gahunda ya guma mu rugo, aho amavuriro ya leta ayabikorana za farumasi bikomeza gutanga serivisi. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.